Esa shimwe cyane Mana yaciba umugisha iki gitondo cyo ku cyumweru turashima Imana ku bw'uyu munsi mwiza Imana yaturemeye ijambo ry'Imana ravuga muri za 118 ngo kurongo wa 20 ngo uyu ni umunsi witeka yaturemeye turawishimiramo turawunezererwamo reka dutangire dushima Imana witeka Imana yacu turakuramije turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro muri aka kanya izina ryo rishyirwe hejuru tuguhaye ikaze mwami muri aya materaniro y'uyu munsi izina ryo rishyirwe hejuru turasinzenya gura kongo mwiteka Imana icyubahiro ngo uyu mwanya w'umwanya udasanzwe imbaraga zawe zimanuke umwuka wera agende iri jambo arigendeho iri jambo arikurikirane akora imirimo n'ibitangaza akurikira ijambo ku ijambo ry'Imana avuga muri Yeremiya 1:12 ngo waroye neza ako ndindi jambo ryaje kugira ngo ndisohoze reka ijambo tugiye kumva reka ijambo ubwoko bwawe bugiye kumva mana urigendeho kandi urisohoze mu buzima bwawe icyubahiro n'ikuzo bibyawe mu izina ryo rihamba Yesu Kristo wacu shimwa amen haleluya turashima Imana kubwo iki gitondo cyiza turi mu kwezi kw'ingororano y'amahirwe Imana yacu ishimwe cyane ko ari Imana igororera abakozi ihame ryayo muri Luka 10:7 aravuga ngo umukozi wese akwiriye ibihembo ni Yesu wari utumye abigishwa be aravuga ngo mugende mwirukana abadayimoni umukiza abarwayi muzura abapfuye ntimwitwaze pocket money ntimugire ikindi kintu mutwara kubera yuko umuntu wese yari mu kazi arahembwa turashima Imana rero ko muri uku kwezi kwa 9 kw'ingorano y'ibihembo Imana yiteguye kuguhemba nawe haleluya turashaka kuvuga uyu munsi turashaka kuvuga ku teme ivuga kuguhembwa ibirarane turabivugaho turabisobanura ndagira ngo teme yacu iki cyumweru tuvuge kuguhembwa ibirarane kuko nabyo bijya bibaho akaba igihe ukora kinini cyane ariko ugakora utarimo guhembwa ariko hakagera n'igihe uhembwa bya birarane byose amezi wakoreye imyaka wakoze utigeze uhembwa Imana cyangwa se umukoresha akaguha ibirarane akaguhemba ibirane byawe byose nibyo rero dushaka kuvugaho muri iki cyumweru muri iki gitondo haleluya ndatekereza ko hari ibirarane byawe bira waretse wibagiwe ariko umwuka w'Imana aravuze ngo noneho arashaka kuduhemba bya birarane byose byo abantu batashoye kuduhemba ibyo wakoze ntubona ibihembo igihe kirekire Imana yashaka kubiguhemba yashaka gukura ibirarane byose muri uku kwezi kw'ibihembo amen nangu wenda sobanuye gato kubirarane ibirarane niki ibirarane ni igihe wafashe igihe cyo gusenga wenda ugasengana n'abandi ugasengera ikintu ntigisubizwe ugasengera indwara ngo ikire ntikire ibintu byose wasengeye ugasanga ni nkaho nta kintu na kimwe washubijwe ibyo ni ibirarane kandi umwami arashaka kubikuramo iki gitondo haleluya ibirarane niki ni igihe wasenganye n'abandi bakajya basubizwa bareba Imana ikajya bagira neza ubareba bakajya bazamu kubareba amateka yabo agahinda kubareba bagakira indwara ubareba hari urugero rw'umuntu wari umaze imyaka 38 yabaga ku kidendezi ariko ngo amazi yakibirindura abandi bakajyamo bagakira bagataha arinda yamariyo imyaka 38 atari yakira igihe yabonye Yesu ngo aramubwira ngo iyo amazi yindurije mbura umuntu nanjye unjugunya mu kidendezi kugira ngo nanjye nkire 38 ayo mezi yose yamaze ku kidendezi yagombye kuba ku munsi wa mbere yarakize ibyo nabyo nabyita ibirarane haleluya
ndimo ndavuga rero ukuntu nawe wenda wasenganye n'abandi ukuntu nawe wafashe igihe runaka wabaye iminsi 21 10 30 ibintu iyi 90 ijana kuko hari abayikora 100 ngahe ariko ntusubizwe uhari birarane byawe Imana ishaka kukwishyura uyu mugorobo iki gitondo haleluya amen niyo mpamvu rero mvuze ngo birashoboka ko byakugendekeye gutyo ariko Imana yavuze ngo irashaka guhemba ibirarane iteme ndibaza ko harumva haruwiyumva akumva ko ariwe abandi basubijwe uruhande rwawe abandi byabo byarakoretse uruhande rwawe ariko Imana yaje kugira ngo iguhembe bya birarane byose amen ndashaka gutanga urugero urugero rw'ibirarane nanone muri Luka 19 Luka 19 umurongo wa 29 uraza kuhasoma turasomaho gatoya kugeza ku murongo wa 38 numugani ni ijambo Yesu Kristo yabwiye abigishwa be yarabatumye ngo mugende mujye mu kirorero hariya ngo murahasanga icyana cy'indogobe murasanga indogobe itarigera ikora akazi itarahabwa abahirwe yo gukora ngira ziritse ntirigera ikora akazi na kamwe haleluya ntirigera ikora akazi na kamwe ihora iziritse mugende muyiziture muyinzanire haleluya ndageranye ubuzima bw'iyo ndogobe n'ubuzima bwawe bumaze igihe buziritse wenda niyo ukoze akazi ukora akazi nako kadafite icyo kakumariye kubera ko hari uburyo uziritsemo hari uburyo uhambiriyemo hari uburyo usa nkaho udafite uburenganzira utisanzuye umeze nk'iyo ndogobe nayo nkubwira muri gitondo ngo mu bantu umwami yaje kugirira neza mu bantu umwami yaje guhemba ibirarane urimo kubera yuko nabo maze igihe uri ahantu hamwe umaze igihe uzirikiye ahantu hamwe umaze igihe nta musaruro utanga umaze igihe wireba nawe ubwawe ukabona ntakirimo kigenda ni wowe Imana ivugana nawe muri iki gitondo haleluya ngo aravuga ngo mugende munzi turi cyo ajye abaha details arabwira ngo ntikirigera gikora umurimo na rimwe kandi ijambo ryatubwiye muri Luka 10 umurongo wa 7 ngo umukozi wese akwiriye ibihembo bivuze iki bivuze ngo niba udakora niba mu buryo bwo gukora usa nkaho uziritse ukora ukabona nta cyavuyemo nta nibihembo wabona ariko mu byandi magambo si uko ubutakoze ahubwo nuko ufite ikintu kirimo kikuzitira kugira ngo udakora cyangwa utazarahembwa ariko iki gitondo mu izina rya Yesu hari itegeko rikubohora hari itegeko rya Yesu Kristo atanze kubwo ubuzima bwawe nta garindogobe Yesu avugana nawe muri gitondo aravugana ni nawe uhashyira amazina yawe haleluya wowe umaze igihe uziritse wowe umaze igihe usa nkukora ariko ukabona ntuzi ibyo urimo ukora ari ibiki ko nta progress ihari mu buzima bwawe nta mpinduka irimo kuza nta hantu uva ntaho ugera nibigaragaza ko hari ahantu uziriki nibigaragaza yuko hari ikitagenda mu buzima bwawe Yesu arimo gutanga itegeko muri gitondo yaravuze ngo mugende mujye mu kirorero murasanga hari indogobe iziritse nimuhagera muyiziture niba babaza ngo murayiziturira iki muvuga ngo databuja niwe uyidutumye haleluya rero ndayankubwire ngo ibihembo byawe ugiye kubyakira ibirane byawe ugiye kubyakira ariko ugiye kubyakira kubw'itegeko rya Kristo haleluya iki gitondo arimo aratanga itegeko yabonye wowe mu muryango ungana gutyo yabonye wowe mu itoro ringana gutyo yabonye wowe mu bantu bangana gutyo yabonye wowe mu nshuti zawe zingana kuriya yakubonye yabonye kuriho ikibazo ukeneye ko ari itegeko rye rigukoraho uyu munsi ugahambuka hamukakira na bya birarane byose ndaza kubabwira ibirarane mukanda babwira ibirarane iyi ndogobe ndaza kuvuga ku kintu kimwe yababwiye Yesu arimo arakuzi neza kuruta uko abantu bakuzi haleluya azi n'ingaruka azina n'ukuntu biri bugende ni utangira kwinjira muri ubuzima bwo kugira ngo ubohorwe winjire mu kwashyira ibihembo byawe cyangwa ibirarane byawe azi neza ko umwanzi yakaniye adashaka ko washyira bya birarane byawe arabwira ngo ni mugende ariko icyo nzi cyo hari abari babaze ngo murakiziturira iki muraza gusanga haraza kuba impaka mu gihe cyo kuzitura kiracyana cy'indogobe haleluya ku buzima bwawe rero
nakubwira ngo iri joro ryose ryakeye nakubwira ngo uko ameza angahe ashize wasanga n'ibibazo byose byabaye n'imiyaga byabaye kubera yuko niwe warugiye kuziturwa Hallelujah. Wasanga izinzitizi zose guhera mu kwezi kwa gatatu twinjiye mu ma lockdown n'ibiki byose. Satani yabimenye ko ari wowe ugiye kubohoka. Satani yabimenye ko ari wowe ugiye guhembwa bya bihembo bya birarane. Satani yabimenye ko ari wowe Imana yamaze kurebesha ijisho ryiza. Yatangiye gusakuza. Ariko nubwo yasakuza, Yesu yatanze itegeko ku buzima bwawe. Hallelujah. Yabimenye. Ijambo ry'Imana yambwa ngo Yesu Kristo bagiye gagaje agiye kubohora umugabo niba ari umugabo niba ari umusore ngo arusigaye aba mu marimbi yaravuye mu rugo yaramushye ku rwego rukomeye ariko ngo abigishwa bageze bagiye bari mu mazi barimo bajyayo ngo hazamuka umuyaga hazamuka amazi mirabira iribirindura kubera iki kubera ko Satani yashakaga kuriya muntu abohoka nubwo umwazi ntabishaka kubohoka ntabishaka kuhembwa ntabishaka kwibirane bivayo ariko Yesu yatanze itegeko yavuze ngo nibagende bakoze ituye nihagire bisakuza bavuga ngo ni Yesu wavuze Hallelujah. Nakubwira ngo ni Yesu uvuze muri igitondo. Nakubwira ngo Yesu aravuga wowe kandi wishyire mu myanya. Ntuhashyira abandi urebe wowe ubuzima bwa iki gitondo. Yesu yatanze itegeko. Ibyizimo bisakuza ngo ntubohorwe. Ivuga ngo muramubohorera iki? Kucyarekurwa, kucyahabwa umugisha, kugira agira hava nahagera kubera iki? Urwo rusaku nizo mpaka n'iryo shari n'ubwo buriganya bwazamutse. Umwami yatanze itegeko. Ntacyo biri bukore ku buzima bwawe. Uratambuka mu Hallelujah. Amen. Haravuga ngo ni mutangira ni ku murongo wa 33 w'icyo gice cya 19 cya Ruka. Hallelujah. 33 kugera ku 34. Haravuga ngo niba babaza ndabizi barababaza ntabwo babishaka ko irandogo bigira ikikora bivuze ngo nta bihembo dushaka ko ugira. Hallelujah. So aravuga ngo rero nibababaza ntimuvuga amagambo menshi Yesu Kristo ndamukunda cyane ntabwo ajya akunda kuvuga amagambo menshi hari ukuntu nanjye ntabikunda cyane ibintu byinshi iyo ukize ku bintu byinshi yaragiye nanjye nkwihorera ariko nkategeza ko Imana igira ikikora aravuga ngo baraza kubabaza bababajije babwire ngo ese murakizi turira iki ni impaka izo ngizo data uja nawe kidutumye free stop ntimwongereho yandi magambo naya nkubwire ngo witurize umwami yamaze gutanga itegeko ryo kuguhambura yatanze itegeko ryo kugira ngo bya birarane biveyo niki cyabaye indogo bibayizanye bayegejeje bayegereje Yesu Kristo ngo bayiteguraho imyenda uzi kuva ku giti uzi kuva ku mugozi immediate winjira mu cyubahiro uzi gusohoka ahantu hasuzugurise uhita winjira mu bwiza bw'Imana uhita winjira ahantu hagutse uhita winjira ahantu bashobora kugukomera mu mashyo bashobora kukwemera kandi umaze igihe na uri ku mugozi utemewe uguciye wese akureba Yesu nibyo arimo kugukoresha igitondo Yesu nibyo arimo kugukorera arashaka kugukura aho hantu akahita kwinjiza mu cyubahiro indogo yavuye ku giti ihita igendera kuri tapi ruje indogo yavuye ku giti bayiteguraho imyenda yicarwaho na Yesu Hallelujah. Nta wundi muzigo wayigiyeho nta wundi muntu wigeze ayikoresha nta bindi bintu wigeze ibamo indogo yo mu gitondo kimwe ivuye ku mugozi mu bitatekerezaga ngo umwami ayigenderaho batangira barimbiraga umwami Yesu Kristo w'i Nazareti n'indogo be nayo yinjoyinga music Hallelujah. Hallelujah. Ubwo umwami yatanze itegeko ryo kugira ngo uboho kuziturwa aho hantu harabaza kukuririmbira batabishakaga harabaza kuvuga ibigwi byawe mu byukuri bitari binahari ariko kubera ko umwami yatanze itegeko ngo ziturwe uraza kwinjoyinga n'indirimbo z'abantu bakuririmbira ariko bitari ngombwa ntago byari biteganyijwe hari bigiye kubaho bitari biteganyijwe muri gahunda Hallelujah. Hari umugisha ugiye kukuza ibyo ni bya birarane ndimo kuvuga umwami yahise akura ibirarane by'indogobe ayinjiza mu cyubahiro nibaza ko izindi zaragendaga zikirwa ziheka imizigo zigira gute ariko we yahetse Yesu Hallelujah. Hallelujah. Hari igitondo cyawe cyo ku itariki 16 hari uyu munsi ni umunsi wawe uku kwezi ni ukwezi kwawe imyaka igiye kuza imbere yawe n'amezi agiye kuza imbere yawe ntabwo azaba nka yayandi umwami yatanze itegeko hari ibirara ashaka kuvanamo hari agahinda ashaka kukwibagiza hari umubabara ashaka kukwibagiza
hari harumo barashaka kwibagiza hari anashaka kukuvana hari ibihashaka kugira ngo wibagirwe hanyuma umenye neza kumwami ari umunyembaraga kandi ari umunyarukundo ku buzima bwawe iki ni igitondo rero cyo kuguhemba ibirarane byawe umugozi warumaze igihuzirikiyeho atanze itegeko ngo bawukuzitureho hari abamarayika bagiye kukubohora hari ingabo zatumwe kugira ngo zikuziture hari umuntu uri ahantu gusengera wowe nubwo utabizi hari ahantu hari umuntu Imana yahagurukije kugira ngo aze ahagarare mu cyuho cyawe byanga bikunda ibirarane biravayo mu izina rya Yesu hari jambo ritoya ariko umwami yavuze Kristo yabwiye abigisha yabwiye ngo mugende inzu bazabakira muzaba ariyo mucumbikamo ngo ntimuzararaguze haleluya icyo ni jambo rimwe nshaka kubwira abantu wenda bashobora kuba baratakaje amahirwe bashobora kuba baratakaje ibihembo kubera iki kubera ko babuze discipline yarimo abaha discipline yarabwiye ngo muzagende aho bazabakira muzacumbike ntimujyane ibindi bintu mwebwe mugende kuko ndabizi iri ni ihame umukozi yakoze arahembwa mugende ntimuzave mu nzimwe ngo mujye mu yindi mugende mwinjira ahantu muhica abariho mwinjira mbabakire hanyuma muzahembwa haleluya umukozi rero ikindi kintu akwiye kugira ni discipline umukozi hari ibihembo ariko bizana discipline imyifatire yawe imyitwarire yawe aho winjiye ukwiye kuhahagarara aho winjiye ukwiye kugira discipline ntukwiye kusa nkaho uva ahantu hamujya ahandi kuko umwanzi ibyo ngibyo yabonye uwo mwanya arariganye ariba ariko si ibyo nashaka kuvuga gusa navuga ngo ahantu ugiye kwinjira uhahagarare neza niko ijambo rye rivuze ndabuze ngo nimugera aho bazabakira muzaguma ntimuzajye muraraguza musohoka mu zimwe mujya mu yindi umukozi akwiye kugira na discipline ikindi cya kabiri akwiye n'ibihembo ibihembo byawe rero gitondo twavuze ngo hari birarane yaje gukurayo haleluya hari birarane bimeze nk'iby'indogobe yari imaze igihe kinini cyane iziritse nta kazi ikora ariko igitondo kimwe nk'iki ngiki barayizitura Yesu atanga itegeko umwami yatanze itegeko ku buzima bwawe umwami atanze itegeko mu mazina yawe yavuze neza aravuga ngo ntirigera igira ikintu kimwe iterura nta muntu iraheka mugende mu nzaniriri iriya imaze igihe ibabaye wowe niwe umwami arimo kuvuga hari ibyo umaze igihe kinini urimo hari ahantu umaze igihe kandi ntabwo abantu babizi abantu bo murahura wenda bakabona ibyo bashaka kubona bakumva ibyo bashaka kumva bakavuga ibyo bashaka kuvuga ariko iki gitondo umwami wakubonye umwami ureba ibyiherere yabimenye neza ko ari wowe ashaka kubohora iki gitondo kugira ngo wakire byabaye ngombwa yuko yishyura ibirarane haleluya kandi iyo bishyura ibirarane ntabwo bimeze nk'uko nk'umukozi wahembe w'ukwezi kumwe uraza ukayakoresha akarangira ariko iyo baguhembye ibirarane by'imyaka ingahe ushobora kugenda ukagura inzu ushobora kugenda ugakora umushinga ukomeye ushobora kugenda ukubaka urusengero kuko amafaranga yaje ari menshi ubutunzi bwaje ari bwinshi umugisha waje ari mwinshi umwami arimo arashaka gukora ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe guhinyuza abakuzengurutse guhinyuza abo muvukana guhinyuza abo musengana guhinyuza abo mwiganye kubera iki kuko ni itegeko ry'umwami ritandukanye n'iry'abantu itegeko rya Kristo ku buzima bwawe ryaje kugukura aho hantu waruri akira ibirarane byawe mu izina rya Yesu akira ibihembo byawe mu izina rya Yesu akira guhozwa ya marira y'amajoro yose n'amanywa yose mu izina rya Yesu akira n'ibyo wari warariganijwe imyaka myinshi umwami haleluya yaje gukura bya bindi byose bagiye bakuriganya arashaka guhemba ibirarane Imana Isirayeli ni wowe ivuze umwami ni wowe yabonye ntago ari uwuce iruhande rwawe ntago ari uwo mwicaranye mu modoka ntago ari uwo muri kumwe muri saro ntago ari uwo mwicaranye ahantu runaka ni wowe yabonye ukuri bwumvira ijambo ukuri bubonera ijambo umenye ko ari wowe umwami yabonye nta wundi hanyuma witegure kwakira ibirarane byawe byose iki ni igitondo cyawe uko ni ukwezi kwawe wakire ibihembo mu izina rya Yesu reka dusenge Imana muri aka kanya mwami turagushimye uri Imana nziza ikomeye mwami hari igihe kinini cyane
ubwoko bwawe bwagiye buriganywa itorero ryariganyijwe igihugu cyariganyijwe imiryango yacu yariganyijwe abana bacu bariganyijwe abagabo barariganywa abagore barariganywa itorero rariganywa urubyiruko rurariganywa ariko umwami wa Isiraheli wadusezeranyije kuduhemba ibirarane mwami hari igihe kinini tumaze abantu benshi baziritse bameze nka yandogobe ariko ndashima Imana ko iki gitondo Kristo watanze itegeko ngo bagende bayihambure nihazamuka urusaku bavuga ko ari we wategetse itegeko ryawe mwami iki gitondo rirondora umuntu uri ahantu rirondora umuntu wicaye ahantu rirondora umuntu uryamye ahantu rirondora umuntu uri ahantu yihebye arusha remera babone ibihe byarangiye rirondora umuntu ubona ko atagihembwe nta kazi afite nta cyerekezo rirondora umuntu nyagura ku ngoma urusha remerewe iki gitondo ibitangaza bibi mwami iki gitondo ijuru rikinguke mwami uwiteka mana itegeko ryawe rimuhambura aho yarahambiri yabarahambiriye mu mazi itegeko ryawe rimukure yabarahambiriye mu giti itegeko ryawe rimukure yabarahambiriye mu matongo itegeko ryawe rimukure yabarahambiriye mu mashamba itegeko ryawe rimukure aho yabahambiriye hose mwami utume itegeko ryawe ahamburwe uyu munsi hamadata buja mu izina rya Yesu atangire icyubahiro cyawe kigaragare ku buzima bw'uwo muntu mwami ku buzima bw'umuntu urimo wumvira ijambo reka data buja icyubahiro cy'Imana kimurondore kimwuzureho uko yandogobe Yesu Kristo yagendeyeho bagatangira kwiririmbira bakayitegurira imyambaro ikayigenderaho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti ndasenze ngo mwami uyu muntu udahe mu matwi atarumva atari yumva indirimbo atari yumva ibirora atarumva umuvugane neza atarumva ikimunezeza muri we ngo cyinjire mu mutima we muri aka kanya karonaha ijambo ryo ijambo ryinjire mu mutima we yakize imbabazi z'Imana yakire uyu munezero mwinshi yakire ubuntu bw'Imana hanyuma data uja kuri Nazareti urusheho kugira neza ibirarandi turabyakiriye mwami mu izina rya Yesu Kristo Nazareti icyubahiro cyose nikuzo bibyawe uyu munsi niteka ryose mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza Nizina rya Yesu. Amen.